ngira ngo niyo ya mbere muri Afrika mbonye mu kuva nje nana baho muri Afrika ariko iburayi zirahari no kuvanga iki gikorwa ni gikorwa remezo twese abanyarwanda twishimiye tugishimira nya kwa president wa Republika wagitutekerereje akavuta abanyarwanda bakunda sporto bakunda umupira w'amaguru ariko nyango sicyo cyonyine nyango yabanje azana Beka Arena ngira ngo yabaye kitegereza cyane ku bakunzi ba basketball ariko nono cyane cyane nk'abakunzi umupira w'amaguru iki cyo cyaraturenze papa we rero papa we ari muri cyo kiganiro namwenda avuga ko niba utarasura stade z'Iburayi niba utarasura Santiago Bernabeu utarasura Camp Nou gikigari yabonetse stade imeze gutyo abantu biremera natwe twacanwe cyo nkuko ntambwe bo mu byaro bimeze niba kacyo ryeremera ntago arikora ariko ntago wayoboza cyane abanyarwamagana nabo yewana tumeze kimwe natwe turimo turakora cyane ntekereza ko abafana bacu bazaryorwa n'uyu mwaka w'imikino iki gikorwa remezo kizakira sho nyinshi n'umukinnyi urabona nta abanyamahanga ba PL binje muri stade ku nshuro ya mbere for the first time akicara hano si kimwe nuko yajya muri PSG agati n'umupira w'ahantu aciriritse ariko umukinnyi uba arimo arohereza ama video wabo muri Ghana niba ari aba baramti baje muri APR nabandi za Rayon Sports za police tugiye no kubona amakipe agura abakinnyi bakomeye natwe rero tuzatangaza ibintu byiza ni byiza cyane nkuko twaze dukomeza kubibabwira bigano bya Isango Star birakomeje ariko kandi twageze muri stade Amahoro cyangwa se Amahoro Stadium imbere turi kumwe na Songa mbere no mukunzi w'umupira maguru umukunzi w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi umukunzi w'ikipe ya APR by'umwihariko kandi akaba ashinzwe mobilisation mu bakunzi b'ikipe ya APR ariko aka kanya tugiye kuganira nk'umukunzi wa siporo muri rusange nk'umunyarwanda Songa mbere ikaza ku Isango Star murakoze cyane kunyakira ku Isango Star turabishimiye cyane Songa mbere ni igikorwa remezo kije mu myaka nk'ibiri mike ishize yakiraga 2025 bigeze ku 2045 nk'umu sportif wiyakiriye gute kuba igikorwa nk'iki ngiki gihari ku bakunzi ba siporo mbere na mbere nagira ngo banze nshimye iki gikorwa ni igikorwa remezo cyiza ngira ngo no muri Afurika ngira ngo ni icya mbere na nagiye kubeshya ngiye nagendera ama stade menshi nagendera imipira myinshi yaba ibikombe bya Afurika ndetse n'imipira y'Iburayi na stade nanabona yo muri Afurika imeze gutya ngira ngo niyo ya mbere muri Afurika mbonye mu kuva nje nana baho muri Afurika ariko Iburayi zirahari no kuvanga iki gikorwa ni igikorwa remezo twese abanyarwanda twishimiye tugishimira nya kwa president wa Republika wagitutekerereje akavuta abanyarwanda bakunda sporto bakunda umupira w'amaguru ariko nyango sicyo cyonyine nyango yabanje azana Beka Arena ngira ngo yabaye kitegereza cyane ku bakunzi ba basketball ariko nono cyane cyane nk'abakunzi umupira w'amaguru iki cyo cyaraturenze bwa mbere ngira ngo twagifunge dukina umukino wa sporto na APR twinjiyemo abantu bose binjiyemo bari kanzu yaba imbere yaba inyuma urebye ibyicaro hasi hejuru ukuntu iteguye ukuntu imeze ni igikorwa gitangaje tugira ngo abanyarwanda wese n'utaragira ahangaha murarike kuba yaza kureba kuko ni igikorwa remezo cyiza kizatuma twakira imikino mpuzamahanga neza kugira ngo bamwe bajyaga bavuga ngo stade zacu ntabwo zujuje ubuziranenge kugira ngo ejo ndi bwo bahise bavuga ati iyi stade ntacyo twaba tuvuga niba barabivuze bati iriho bateza imigihe ni ukuvuga ngo twese twaremeye cyane Songa mbe hari abantu bafite impungenge baraduhere ku makuru y'ebeje ariko se APR Rayon Sports Police kiyo ari mu ekipa atandukanye ngo iyi stade zuzu ubona nk'umu sportif icyo gikwiye kugumaho hava akabazo abakunzi b'umupira w'amaguru bari banyotewe stade nk'iyi reka tubamare impungenge igikorwa remezo nyakubahwa perezida wa Afurika ajya kukidusabira kugira ngo cyubakwe akakiduha nuko yari azi ko abanyarwanda dukunda siporo nuko yari azi ko dukunda umupira w'amaguru ngira ngo ejo bundi mwarabibonye dukina amace na Rayon Sports mwabonye ko stade yakubise ikuzuye reka tubamare impungenge rero amakipe icyo twayasaba ni uko yiyubaka gusa akagura abakinnyi bashoboye ariko ubundi abakunzi b'umupira w'amaguru barahari kandi bazuzura kino gikorwa remezo barahari icyo gisabwa ni ukugira ngo andi makipe yenda APR irimo iragura kandi yiteguye neza Rayon Sports nayo numva itangiye kugura ni byiza n'andi makipe nayo nashyiramo imbaraga polisi nayo ni uko irimo iriyubaka n'andi makipe yiyubake kugira ngo igikorwa remezo nyakubahwa perezida wa Repubulika yaduhaye tutazajya
kiburamo kuko tugomba kukibonekamo nta kindi kizabitera ni amakipe mu kwibuka kwayo abafana turahari abakunzi b'amakipe turahari katweza neza ko kizuzu nubwo butumwa ku bakunzi ba sport muri rusange n'abanyarwanda muri iki gihe no hari utegurwa n'imikino myinshi n'amarushanwa nk'aya n'abaje kureba igikorwa remezo ubutumwa nabaha no kugira ngo mbashishikaze gukomeza gukunda umupira w'amaguru ndetse n'abasaba kugira ngo tujye twitabira imikino yose kwitabira imikino yose tuze igikorwa remezo n'uzakibona ko cyubatse atazavuga ngo cya gikorwa remezo bagipfusha ubusa muze dukunde umupira w'amaguru dushyikira amakipe yacu njye n'umukozi wa ape abafana bose ndababwira ati muze dushyikira ikipe yacu irimo iriyubaka twuzuye kino gikorwa remezo n'abandi makipe nabo mbabwira ngo ni muze igikorwa remezo nyakubahwa perezida Afurika yaduhaje natwe tumushimire tumwereka yuko twakishimiye tuze tukijyemo tugifiringe tucyuzure turyoherwe umupira w'amaguru ni ikintu gihuza abantu nicyo gihuza imbaga nyamwinshi kugira ngo wabonye abantu benshi muri stade ukuntu bameze bararyohewe ibi bireho bino birori bizajya bikomeza bibeho umupira w'amaguru umunsi kundi ko matche zibaye urakoze cyane sangwa urakoze namwe turakomeje mu bice bitandukanye bya stade Amahoro turi kumwe n'umunyamakuru ni n'umwana wo muri karitsiye kwanza ngabo bemeze bite fresh sana mama ntabwo ndi kugira ikibazo ko twese twahuriye ariko noneho iyi ni Remera uzi neza mu myaka ibiri n'igice ishize ahubwo mu nyana itaruzura neza ahari stadium 25 hari 45 n'abantu bishimye kubi ngabo ni karitsiye uzi mu buhe buryo ahantu turi muri VVIP hano inyuma yaho inyuma y'amazamu none irizamu ry'iburyo yego rero kuri petit stade ara hantu twitaga kuri gatanu munsi ya screen uturutse kuri kaburimbo neza ujya mu rugo ni ibintu bitagusaba n'iminota itanu uramanuka gutya kuri Prince House niho mu rugo wageze aka gace nagakuriyemo ariko bidakura ko ndimo kuyoba kubera ko igikorwa remezo ni gishyashya igikorwa remezo kiri ku rwego rwo hejuru tuzagenda tukiga iki gikorwa remezo uko cyari kimeze byarahindutse cyane hano turi uraya ejo bundi hari umunyamakuru witwa Mwenda wo muri Uganda aherutse kwifata video ari mu kiganiro n'umuntu shinagashungura muzi w'umugande papawe rero papawe yari ari muri icyo kiganiro na Mwenda avuga ko niba utarasura stade z'i Burayi niba utarasura Santiago Bernabeu utarasura Camp Nou gi Kigali yabonetse stade imeze gutyo abantu biremera natwe twacanwe icyo nk'uko namwe bo mu byaro bimeze niba kakiri ugeremera ntabwo ari kure ariko ntabwo wayoboza cyane abanyarwamagana nabo yewana tumeze kimwe iva w'imuhango ubwo biragenda bite ariko turishimye cyane hanyuma ngabo tugaruka kuri iki gikorwa remezo gisobanuye iki ku mupira nyarwanda ni ubutumwa ubundi mukuru w'igihugu abaduhaye iyi famiye ya football perezida wa repubulika yacu Paul Kagame yaravuze ati reka mbahe mbashyirire umupira mu biganza byanyu mwe mu bikora uko mushaka nimubyica bibabazwe kubera ko igikorwa remezo facility nk'iyingiyi iba ikwiriye kwakira amafinals y'amakompetition mpuzamahanga amaekipe yacu none niko kugera kuri urwo rwego nitwe tuzaba tumutetereje kurusha uko we yadutetereza ibyo yabikoze ibisigaye ni ibyacu ni ukuri igikorwa remezo nk'iki ngiki ntegereje ko uzacyumvamo za instrumentale za CAF za instrumentale za FIFA tugeze mu mafinali apana gukina n'imikino ya gicuti gusa ni igikorwa remezo ntekereza ko umuturage hageze ngo dutekereze uburyo yazajya yinjira yishyuye kandi stade ikuzura apana kuvuga ngo hari abantu binjiriye ubuntu oya stade ikuzura abantu bose binjiye bishyuye ni uruhare rwacu rero nk'abasportif ni uruhare rwacu nk'abanyamupira ni ikintu tugomba gutekerezaho tukagishakira umuti iyo taske wavugaga reka wenda tuze nk'abayigarura kuri ya shampiyona yacu tumenyereye igihe stade y'i Nyamirambo i Kigali pere izaba iri kuvugururwa hano hakitabazwa stade na ambiance izaba ingana nk'uko nguko ingana bigendanye n'uburyo umupira uri gutera imbere n'igikorwa remezo cyabonetse n'urukundo ruhari umuntu yavuga ati felicitation cyane ku maekipe navuga abiri cyangwa atatu ayoboye umupira w'u Rwanda APR Rayon Sport Police ku isoko ryo kugura abakinnyi urebye uburyo turimo twitwara neza cyane abafana ba APR urababonye very energetic barishimye bishimiye kubona abakinnyi babo amakuru arahishwe cyane ariko ahagaze neza ku isoko police nuko nguko natwe turimo turakora cyane ntekereza ko abafana bacu bazaryoherwa n'uyu mwaka w'imikino iki gikorwa remezo kizakira show nyinshi abayobozi b'uyu mupira mu mugongo wabo harimo navuga ngo ni nk'ikintu kibasunika kugira ngo ibintu bigende biri mu murongo noneho uyu munsi bakora iki kugira ngo iyi stade abakunzi b'umupira w'amaguru babeho bishimye cyangwa se bavuga bati turimo neza hari akantu kamwe
Yes, umupira tuteze imbere tugura abakinnyi tugira gute ibyo ngibyo biri normal abantu bose barabizi. Ariko dufata umupira tuvange na entertainment. Tugire showbiz. Ndakubwiza ukuri ejo hashize muri Tanzania habaye match ya Young Africa na company yari yashinze ikipe ni match y'ubusabane. Bari bamane ba Kofi Olomide na Bakonde Boy. Stade wana umusani n'umupira bigomba kuba bivanze. Nkubona hano rwose babikoze neza DJ Toxic DJ Era barimo barakora akazi keza tubigira ibihoraho rero champion y'u Rwanda igiye kuba hano Rayon Sport na AS Kigali ariko umve ngo hari n'umuhanzi ukomeye uruze guperforming bidufasha iki abanyamupira mwibwe muraza babandi n'ubundi bazaga regional akaza abandi bantu baje kureba igikorwa remezo baharaye stade Amahoro nkubona muri arena biya bimeze akaza abantu batatu baje kureba entertainment bashiki bacu beza bakobwa beza basa neza batazi gutandukanya pele na reyo batabizi igitego kijyamo muri zamu yose akishima ikingenzi ni iki we yaje muri stade nziza irimo umusana kunda agomba kuba hari reka tubigire entertainment tubigire show business abantu bishyure ariko banaryoherwe hari iburayi babyita match day match day ntabwo ari match 2 hours oya ni match day umunsi wose ugomba kuwushyiramo activite zituma umuntu yinjira kare zituma umuntu aryoherwa yinjiye amasaha atatu mbere ya match ni ibintu tugomba gutekerezaho nk'abanyamupira abasportifu bari hanze y'ikigali no hanze y'igihugu message ni iyihe kuri igikorwa remezo abasaza utarabibona hazanabibona ubwo ni impumyi umuntu urimo ukora ibi bintu araremereye byo ku rwego rwo hejuru I'm too excited. Nizeye ko ndi bunamubone amaso ku maso. Namubonye 2016 muri Chan. Hari hashize imyaka myinshi tutamubona ahangaha. Twishimiye kongera kumwakira umuyobozi mukuru w'u Rwanda nyakubahwa Paul Kagame. Kabisa ewana akazi karimo karakorwa neza cyane. Asansan. Nyuma ya Ngabo Robin mukunzi wa sport umunyamakuru mu muri quartier. Turi mu tutora shiftinze tugeze kuri Foster simbigarukaho. Ikaze muvandimwe neza neza cyane abe urumva umeze utaka kanya kuba uri muri iyi stade Amahoro Stadium ubuzima how is life now ubwo nanjye reka nkoreshe icyongereza I'm super excited ndishimye cyane kabisa kuba ndi muri iyi stade Rabin twinjiriye rimwe wenda muri uyu mwuga reka mvuge ni muri iyo myaka kuza muri iyi stade twayigeragamo tukabona ni stade isanzwe nta kintu nta kintu numvaga kigukuruye nk'uku nguku njye nabanza kukubwira ni nayo bye nka gatanu mace ejo ubundi ya peri na reyo ntayo narebye nagezemo umuntu arambwira ati nsanga aha naninjiye ngiye kumureba nzenguruka ahantu nta muntu n'umurimo so bikumvisha rero ubunini bwayo na infrastructure nziza cyane ku mupira w'amaguru ndetse n'abanyarwanda dushimira his excellence Paul Kagame kabisa ni igikorwa dufite ibihugu by'abaturanyi byubatse wenda n'amastade even mbere yacu birimo za Uganda za Kenya ufite amastade ashaje amaze imyaka myinshi Tanzania wenda bo barayivuguruye ariko twebwe nk'igihugu mu myaka 30 kiyubatse gutya stade Amahoro yingi y'abantu bazi bayibonamo iberamo genocide abantu bahungiyemo bamwe bakanicirwamo yari stade ubona nta kizere yatangaga ariko uyu munsi kwa turi mu nyubako nk'iyi abantu ubona akanyamuneza amaso ni igikorwa cyo kwishimira umunyamakuru w'imikino umunyamakuru wa sport muri rusange Foster umunsi ku munsi urabikurikirana bivuze iki gikorwa ku itangazamakuru ya ku itangazamakuru natwe kabisa navuga ko ni igikorwa cyiza kubera ko kirimo uburyo cyangwa se iyi facility itworohereza gukora akazi wabonye ahantu twicara ubundi icara mfite ka wifi kanjye mfite gucomeka telefone imashini bo ugakora akazi neza abakameramani bafite ahantu bakorera hameze neza donc buri kintu kimwe cyose kiri ku murongo ku itangazamakuru biroroshya akazi uribuka iyi stade Amahoro ya kera wasangaga media area cyangwa se abanyamakuru bicara cyangwa VIP abaturage bahageze hanuzuye kubera ubuto bw'iyo stade cyangwa se n'uburyo imyinjirize protocole ariko uyu munsi reba protokoli hari abantu bangana gutya buzuye stade bose bakinjira neza kubera ko ifite imiryango numbering urabizi ngo ndinjira naha umunyamakuru naha ku itangazamakuru nanjye ku munyamakuru biramfasha ariko nanone biratuma nk'abanyamakuru natwe tuzavuga ibintu biryoshye gufata amayimaje nk'aya Rabin urimo urayereka abantu ni amayimaje n'umunyamakuru wo hanze yagira amatsiko niba ari umugande wo kwicara muri stade niba ari umu Senegale niba ari uwo mu kindi gihugu akavuga ati nta hantu heza ho kurebera umupira hazanakurura n'abakinnyi n'umukinnyi urabona nk'aba banyamahanga ba peri binjiye muri stade ku nshuro ya mbere for the first time
akicara ahantu si kimwe nuko yajya muri Pele Stadium aho ati n'umupira wahantu aciriritse ari ku mukinnyi ubarimo arohereza ama video wabo muri Ghana niba ari aba baramti baje muri Pele nabandi za Rayon Sports za Police tugiye no kubona amakipe agura abakinnyi bakomeye natwe rero tuzatangaza ibintu byiza ni byiza cyane gutera imbere ku mukino n'igikorwa remezo bihuze biraza guhurira hehe taskiraza kuba yihe kubabishinzwe ya birajyana nicyo nari nsorejeho cyuko kuba infrastructure tuyifite biratuma amakipe ajya kuri pressure no kuvuga ngo iyi stade ntabwo azakinamo abakinnyi babonetse bose wapi rwose iyi stade si banyakagezi iyi stade si bakibungo iyi stade ikenewemo umunyamahanga ugenda n'umunyarwanda mwiza uguruka ugenda kabisa wanyawe nkuko tubona muri basket tubona za patriotes ziyubatse zifite abakinnyi bava muri banabaye drafted muri za NBA n'abakina mu bindi bihugu bikomeye za Tunisia za he so nkavuga nti kuba dovite stade ni pressure ku maclub yacu ni na pressure ku mavuru kuba ikipe ekipe nasionali yacu iyo boyitsinda tukaba muri iyo periode tunabonyemo stade Amahoro tuzakiraho next match y'ikipe y'igihugu Nigeria bizatumotiva kuvuga ngo kuba turi gukina muri stade nziza urabibona za Tanzania ntabwo ari ibanga burya kuba bafite uwanja wa taifa bafite Benjamin Mkapa Stadium byatumye na krebe zabo yego si cyo cyonyine cyabateje imbere ariko kuba bafite igistade nka kiriya abakinnyi baza gupambaniramo ekipe na abafana bakuzura ibyo bimotiva abakinnyi n'umukinnyi uyu twita Kanyarwanda ahangaha bagenda akagerayo so navuga nti rero birashyira igitutu ku banyamupira buri rwego rwose kabisa eh hey, na kamera nyine urabona ko kamera zanyu zimeze neza zijyanye na stade ntabwo ari bwa bukamera bw'inyamirambo hariya uvuga uti haranegeranye izuba contre jour aha ni umuti cyane ameze neza yego poste reka tugushimire rero tukubwire ngo enjoy asanze ane reka mbe ni enjoy okay poste twa turi kumwe n'abandi bose twaganiriye reka tubashimire tubabwira tuti mukuru cyane ibiganiro bitandukanye bya Isango Star Isango Sports twa turahari iva kuri kamera arahabaye ni byose muri kubona turi kugira ngo mubone ubwiza bw'igihugu ubwiza bwa sport ibikorwa remezo n'ibindi biganiro bitandukanye byose turahari ku bwanyu turi kumwe